Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, ndabifuriza amahoro y'Imana. Nk'uko bisanzwe rero, mwe mwese musanzwe mudukurikira kuri uyu muyoboro Inzira Ijuru TV, ndabifuriza umugoroba mwiza w'umugisha no kubana n'Imana ndetse n'amahoro y'Imana. Rero Yesu akomeze kubagirira neza kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kubarinda. Uyu mugoroba ni ukuri turabanezerewe kandi turabakunda, mwumve ko tubakunda. Akamaririmbire indirimbo agace gato hano turangiza, ubundi izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye yangira impore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye yangira impore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye yangira impore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Yesu yaragupfiriye, iyo ataza kugupfira ntabwo uba ukiriho. Bamuteye imisumari kubera wowe, kubera njyewe, baramukubita inkoni nyinshi cyane, baramushinyagurira, bamugirira nabi cyane. Yabikoze kugira ngo ubeho, abikora kugira ngo nanjye mbeho. Sinzi impamvu uruhu utamukunda. Shaka Uwiteka bigishoboka ko akabonwa, wunge Satani nawe azaguhunga, wegere Imana nayo izakwegera. Gutunga miliyoni yawe udatunze Yesu ni zero. Gutunga inzu nziza udafite Yesu ni zero. Gutunga imodoka udafite Yesu ni zero. Reka ngubwire ngo miliyoni yawe yitunga ariko utunge Yesu. Imodoka nziza yitunga ariko utunge Yesu. Etaje yawe yitunga ariko utunge Yesu. Ibyo byose uyifite udafite Yesu ni igihombo kuri wowe. Reka nkubwire ngo sanga Yesu, nawe aragukeneye, kandi izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro. Murakoze cyane, Yesu abagirire neza, amen.